Banyarwanda, Banyarwandakazi, inshuti bakunzi b'urubuga bizatubireba, turabasuhuje. Turi kwa kabiri tariki 7 ukwezi kwa 12 umwaka w'2021. Mukaba mugiye gukurikirana ikiganiro bizatubireba tugaceceka. Ni ikiganiro mutegurirwa n'urubuga bizatubireba, mukakigezweho nanjye Jean Pomisene mporamusanga. Inshuti muduteze amatwi, tubibutse ko iki kiganiro twagiteguye mu rwego rwo gushishikariza Abanyarwanda gucika ku muco mubi wo kurebera no guceceka, ahubwo bakamagana ikibi cyose batitaye ku gikorerwa. Inshuti muduteze amatwi, ikiganiro cy'uyu munsi twagihaye inyito ngufiya igira iti ubutegetsi bwa FPR Inkotanyi bupfiki n'abagore. Inshuti muduteze amatwi, kuri bamwe bafunzwe amatwi cyangwa se bagafungwa amaso, ndavuga abafite amatwi ntibumve ariko bakaba bafite n'amaso ntibabone. Iyo uvuze ngo ubutegetsi bwa FPR Inkotanyi bupfiki n'abagore, bo bibaza ibyo ari byo bikabayobera, kubera ko iri shyaka rya RPF Inkotanyi bimwe mu binyoma ryabeshye benshi mu Banyarwanda ndetse no mu banyamahanga, ni ukubabeshya ko ngo ari ishyaka ryimakaje ngo ryashyize ngo umugore imbere, ngo ryateje umugore imbere, ngo riharanira uburenganzira bw'abagore. Mu kugira ngo iri shyaka rishimangire iki kinyoma gifate, byari ngombwa ko hari ibyo bakora. Muri ibyo bagombaga gukora, bagombaga kugira igice kimwe cy'abagore bazamura, kugira ngo abatagira imboni irenga ibirenge byabo bajye bagira ngo niko mu gihugu hose bimeze. Ni muri urwo rwego ishyaka rya FPR Inkotanyi ryafashe abagore bagera kuri 60% mu nteko ishinga amategeko, babashyiramo nk'abantu gusa bagiyemo kuzajya bahembwa. Ko mu by'ukuri kugeza uyu munsi aba bagore bari mu nteko ishinga amategeko nta kintu na kimwe bagaragaza bamariye haba igihugu cyangwa bamariye abagore bagenzi babo. Ikindi babeshye nuko bavuze bati no mu nzego z'ibanze hagomba kujyamo abagore 30%, no hirya no hino, mbega ibintu bimeze nko gushakira imyanya abagore bafite imiryango ikomeye bakomokamo iyo muri no shyaka rya FPR. Ariko mu by'ukuri umugore mu Rwanda arababaye, nta shyaka na rimwe ryo ku isi ryababaje abagore nk'ishyaka rya FPR, nta shyaka na rimwe ryo ku isi ryasuzuguye abagore nk'ishyaka ryitwa FPR, nta shyaka na rimwe ryo ku isi ryakandamije abagore nka FPR. Nta gihugu na kimwe kigeze kirenganya abagore nk'igihugu dufite uyu munsi kiyobowe n'ishyaka rya FPR Inkotanyi. Banyarwanda, Banyarwandakazi, ibi kugira ngo mubyumve neza turabijya imuzi kugira ngo mubyumve neza. Ndashaka kubabaza ikibazo kimwe. Iyo umuntu akandamije abagabo, akabangamira uburenganzira bwabo, akabasuzugura, akabambura agaciro muri sosiyete, nibyo mwita guha umugore agaciro? Kuko uko byagenda kose ntabwo ikiri mu Rwanda ari uburinganire. Bibaye ari uburinganire, wavuga uti umugore n'umugabo barangana imbere y'amategeko, umugore n'umugabo barengerwa kimwe imbere y'amategeko. Ariko iyo ugiye kureba mu butegetsi bwa FPR, ni ubutegetsi bwabeshya abagore ngo bubateje imbere. Bubikora mu buryo bwo gusuzugura abagabo no kubambura agaciro. Abo bagore kubera kutareba kure, ndavuga bariya bari mu nzego z'ubutegetsi, bakoreshwa nk'ibikoresho byo gushuka abandi bagore ngo babeshywe ko batejwe imbere. Ariko ndashaka kubabaza, iyo uri umugore, umugabo wawe akaba adafite agaciro, nta jambo, ubwo uba wumva agaciro kawe ari akahe? Kugeza aho umugabo ajya gusaba serivisi bakamubwira bati ntago twayiguha, ugende wohereza umugore wawe. Nagiye mbibona ahantu henshi, kuba umugabo we ashobora kujya gusaba cyangwa se guhagararira umuryango bakamubwira bati hoya nta gaciro ufite, hari undi dushaka. Ubwo umugore we aba yumva afite agaciro mu by'ukuri. Ariko ntabwo ari ibyo ngibyo, abagabo mu Rwanda mu buyobozi bwa FPR bahinduye nk'itorosho. Itorosho ndavuga bya bitambaro bimwe bahanaguza hasi, ni ukuvuga ngo nibyo musigaye mubona ku mbuga nkoranyambaga by'abagore bagira gutya, bagafata abagabo babo bakabakubita imbona nkubone. Simvuze yuko nta bagabo bakosa, baracyahari bakosa batari bumva n'agaciro k'umugore. Ariko iyo urebye amakimbirane ari mu muryango muri kino gihe mu Rwanda, bitandukanye n'aya cya gihe bavugaga ngo umugore nta gaciro afite. Kuko uyu munsi iyo ugiye kureba amakimbirane ahari n'uburyo ingo zisenyuka, usanga bituruka ku kintu FPR yimitse cyo kubeshya abagore ngo ibahaye agaciro, ikakambura abagabo
noneho ugasanga biteza intambara n'imidugararo mu rugo bidashira. Ariko iyo FPR mu byukuri yimika uburinganire, yaba umugore yaba umugabo, ikabatoza ko bangana, mu byukuri byari kuba ari byiza, byari kugira umumaro ku gihugu. Ariko kwambura abagabo agaciro, ngenda baza abagore kwambura abagabo banya agaciro, mwumva ari byo bivuze mu byukuri bisobanuye ko mwahawe agaciro? Ikindi kintu nshaka kubaza, iyo umuntu yica abagabo cyangwa akabafunga abarenganyije, iyo umuntu yica abasore cyangwa akabafunga abarenganyije, ubwo abarimo kugirira neza abagore? Ubwo mu byukuri abarimo kugirira neza abagore? Kuko uko byagenda kose, guhera ku mukobwa w'inkumi, ugejeje igihe cyo gushaka, kugeza nyine ku mugore wamaze gufata icyemezo cyo kubaka, burya abo bantu bombi baba bakeneye umuntu wo kubana nabo. Ni nako bimera ku basore, umusore umaze kugerenza imyaka 18 cyangwa se n'umugabo mukuru, byanze bikunze hagati y'igitsina gore n'igitsina gabo harimo ikintu cyamagirirane ku buryo buri wese abakeneye undi. None se ubwo umuntu yica abagabo abajijije ubusa, yarangiza abagore bakumva ko bafite akahe gaciro? Niba barimo kubica n'abagabo, niba barimo kubica n'abasore, abo basore aribo mwari buzashyingire abakobwa banyu, ubwo mwumva iyo leta ikwiriye gushingira ku kibabeshya ngo ibaha agaciro? Reka tubirebe. Ahubwo wagira ngo iyi leta iri gushaka kwimika umuco w'ubutinganyi, noneho ku buryo abagore bazageraho bakavuga bati n'ubundi nta bagabo dufite, reka twitinganire. Cyangwa se abagabo nabo bakavuga bati dore dusigaye twaratakaje agaciro imbere y'abagore, basigaye baradufashe nk'amatorosho, reka twitinganire. Ariko niba mu by'ukuri leta y'u Rwanda ishaka gukemura ibibazo mu muryango nyarwanda, niringanize, niyimike uburinganire mu muryango, ikureho ikintu cyo kumvisha umugabo ko nta jambo akigira mu rugo, ikuremo umugore kumvisha umugabo ko hari isumbwe afite kumurusha, ikuremo umugabo ikintu cyo kumva ko ari we mwami, ko nta atavuguruzwa atagira gute, ahubwo itoze abantu umuco w'uburinganire. Ikindi, leta ihagarike ibi bintu, kuko muri kubona abagabo n'abakobwa mu by'ukuri. Reka tureke bari abantu bafunzwe kuva muri za 94 za 2002 na kangahe, abagiye baregwa ibyaha bya jenoside, harimo n'ababeshyewe, kuko ibyo si ugushidikanya, hari abafungiwe ibyaha bakoze, hakabamo n'ababeshyewe. Kugeza uyu munsi ibimenyetso birahari. Noneho reka tureke abo ngabo bagendanye n'amateka y'intambara na jenoside, turebe abagabo bamaze gufungwa bazira ubusa, bigaragara ko mu by'ukuri nta byaha bakoze, ahubwo ari uko batagendeye mu bushake bwa FPR. Kandi ubundi ntabwo umunyarwanda agomba kugendera ku bushake cyangwa amategeko ya FPR agomba kugendera ku mategeko y'igihugu, ariko umugabo aragira gutya gusa ngo yahushanya n'imigambi ngo n'imigabo ya FPR, gereza, abana be, umugore we bagasigara nk'imfubyi. Ubwo se abo bana ubahaye agaciro? Abo bana b'abakobwa basigaranye na nyina mu rugo ubahaye agaciro kubera ko ufunze se? Ubwo si umuntu afasha abasore, mumaze iminsi mubona birirwa batunda bajyana muri gereza nk'abari gutwara isenene, ubwo abo bakobwa hari ikindi urimo kubashoramo kitari ugutingana? Kuko ntabwo ntakubica ku ruhande, byanze bikunze umugabo akeneye umugore, umugore akeneye umugabo. Niba rero hari umuntu uri gufata abagabo akabagirira nabi, akabatoteza, ntabwo ashobora kubeshya Abanyarwanda, ntabwo ashobora kubeshya umuryango mpuzamahanga ngo ababeshye ko yabahaye agaciro, ngo yahaye abagore agaciro. Ubundi rero ahandi umuco w'ubutinganyi ni amahitamo y'umuntu ku giti cye, ariko uko bigaragara mu Banyarwanda ubu bagiye kujya batingana bitewe na kondisiyo leta yabashyizemo. Ikindi, reka tugaruke ku mirimo yo mu cyaro, ariko aha hari ikindi kintu turi bugarukeho nanone ku karengane k'umugore turi buvugeho mu by'ukuri, bibereka neza ko iyi leta ibyibamo ari ibinyoma gusa, Tujye mu mirimo yo mu cyaro, tuve muri ba bagore bo mu mujyi wenda babanyuranamo n'abagabo banyuranamo, tujye mu cyaro. Iyo ugiye mu byaro usanga nyine si no mu Rwanda gusa, ni hafi ya hose ku isi usanga abagore abari bo benshi, nibo bari mu makoperative y'ubuhinzi,
nibo bari mu makoperative y'ubworozi, nibo barimo gukora imirimo mu cyaro. Noneho rero aba bagore nibo bamburwa uburenganzira ku mitungo yabo. Nabisubiyemo kenshi, nibo mwumva ku maradiyo bavuga bati turahinga ibirayi abana bakadusonzana, turahinga umuceri abana bakadusonzana, amata yacu turakama inka zacu, barangiza bakadukoresha ibirometero n'imirometero ngo tugomba kujyana ngo ku makaragiro ya FPR. Ugasanga amafaranga ari gukura mu mata wakamye yose uyamariye mu rugendo. Ibyo byose bikarangira ngo 60% yicaye mu nteko ihembwa miliyoni 2 ngo bisobanuye ko abagore b'abanyarwanda bahawe gaciro. Ibi byose ni zero. Ntabwo ushobora kwirengagiza umugore wo mu cyaro, noneho ngo ujyanayo za kamera n'abanyamahanga ngo bafotore barimo bahinga, ngo bafotore ngo barimo beza imyaka, uvuga uti dore barejeje bagize gute. Noneho abo banyamahanga n'ibyo binyamakuru n'imibare kwegerayo usange babandi werekanye wacishije ku mateleviziyo batangiye kwifuza ibyo barya kandi aribo babihinze. Nurangiza ngo uje kwerekana ngo bari mu nteko ngo ko aribwo wateje igihugu imbere. Ibi byose ni ibinyoma abanyarwanda bagomba gukubitira hakubuye. Ibi kandi binateye n'uburakari mu by'ukuri ko hari abantu usanga babishyigikiye. Nongere ngaruke kuri wa mupasiteri twavuzeho ejo. Mupasiteri namaze no kugenda amenya bimwe na bimwe nyine. Hari abantu banyoherereje amakuru, ni umupasiteri bita Kayumba, ngo Kayumba Jean Baptiste. Uyu musaza ngo akaba akomoka ahantu ku Kibuye, ubundi akaba aho yari atuye i Kigali. Ndavuga ko ari amakuru abantu bampaye, ntagombi ihagaze b'100%, ariko bavuga ko yari atuye i Kigali i Gikondo, ndetse ko yaba yarakoze muri Sestral. Uyu musaza rero nyine ejo twamuvuzeho tuvuga ukuntu yibasiye ngo abantu ngo banenga leta, ngo bavuga amakosa ngo y'igihugu, arimo avuga ko igihugu ngo gitengamaye, ngo kiryoshye, ngo se noneho ngo ko hagiye kuza ngo icyicaro ngo cyaoni, ngo ko hagiye kuza inganda zikora ngo noneho ngo bazavuga iki. Inkingo se, inganda zikora inkingo niziza bizahindura imibereho y'aba bagore? Inganda zikora inkingo se, ubonye byibuze yaba arimo kumbwira uti leta yacu yatezije imbere uburezi, none abana bacu bari gukora imiti, barayikora mu miravumba, barayikora mu mibirizi, barayikora mu biki, bavumbuye urukingo? Si izo nganda muzana kugira gusa ngo muze gucuruza abana b'abanyarwanda ntacyo ziri bubamarire? Kuvuga se ngo mu Rwanda ngo haje icyicaro ngo cy'umuryango mpuzamahanga, ibyo se bivuze iki? Bihindura iki ku buzima bw'abanyarwanda? Bihindura ibintu byo kuza gutera ubwoba gusa ngo hari igihe ngo tuzakora inama tubyige. Muzakora inama mukora iki? Muzakora inama se? Muzaba muvuga ko mwahinduye ibi bibazo byose murimo guteza abanyarwanda? Muzaba muvuga ko ubu wowe wa musaza we wifatira abantu ku gahanga ngo barasebye igihugu? Ibi reka nze nkubwire iki ngiki ngezeho, umbwire nubasha kubihindura ukavuga ko aho ngaho uba mu Bufaransa, numvise bavuga ko ngo uba mu mujyi wa Lyon mu Bufaransa, ukambwira ko bihaba uzicara wige ku bantu wese, ubundi wiga ku bantu ngo uhindure iki ku buzima bwabo? Nta soni wabanjije ugahindura amafuti abantu barimo gukora ukabona kwifatira abantu ku gahanga? Ibyo rero nshaka kugarukaho mu byo nababwiraga nti iyi leta niyo irenganya abagore, niyo leta nabonye ku isi imereye nabi abagore mu by'ukuri. Reka turebe nk'uyu mugore, umugore w'ahantu bita Karongi ni muri Kibuye, kandi n'uyu musaza navugagaho mu kanya, nawe uyu pasiteri Kayumba Jean Baptiste nawe numvishe bambwira ko ari umunyakibuye. Karongi si muri Kibuye? Ok, tugende. Uyu mugore yitwa ngo Nyirafata Karamye Saverine, nuwo muri Karongi. Uyu mudamu yakubiswe ngo n'abanyerondo. Igiteri sesemi rero nuko bagerekaho ngo n'abanyerondo b'umwuga. Umuntu w'umunyamwuga uzi akazi arimo gukora ashobora gukora ibintu nk'ibi ngibi, keretse niba umwuga mwabangarije ari uwo kumugaza abanyarwanda. Uyu rero Nyirafata Karamye Saverine ni umukecuru wo mu murenge wa Bwishyura, ni muri Karongi, mu karere ka Karongi nyine. Akaba yarakubiswe n'abanyerondo mu kwezi kwa 7 muri Nyakanga. Bamukubita rero bamuziza iki? Ngo yaragiye inka hanze y'ikiraro. Ariko noneho aho hanze y'ikiraro ntabwo ari ku muhanda, nta nubwo ari mu isambu y'undi muntu, hari mu karima
kebwite kari inyuma y'urugorwe aragiramo inkaye banyarwanda banyarwanda kazi ibi bintu niba mudashaka kubyamagana nimwe muri gusebya igihugu nimwe muri gusenya igihugu ureka yakwivugisha ngo abantu ngo barasebye igihugu ngaho se genda uhindure ibingi bituba turimo kuvuga ubone kwivugisha ngo abantu barasebye igihugu noneho rero uyu mumama yiragiriye inka mu murima we ku rugo rwe abanyerondo baraza bati urakora icyaho ngaho shuti muduteza amatwi aba bantu gukora ibyiza bibananiza iki mu byukuri gukora ibyiza bibananiza iki gukora ibyiza bibananiza iki kuki ikintu kiza imbere ari ugukubita abantu kuki ikintu kiza imbere ari ukurasa abantu kuki ikintu kiza imbere ari ubugome noneho aho kugira ngo bamubwire bati mama ntago kuragira ku gasozi byemewe nubwo yararagiye mu murima we subiza inka mu kiraro icyo kintu gifasha iminota ingahe kugitekereza ku buryo umuntu yumva umwanzuro wa mbere ari ugukubita umuturage umuntu w'umugore umuntu w'umukecuru koko abanyerondo bakamufata bakamukwara mukubise bamuvunya ukuboko ibi ni ibyemezwa n'ibitaro bikuru bya hariya ikarongi urumva barabyemeza abaganga bavuze yuko bamukubise amagufa y'ukuboko agacikamo kabiri baramukubise ntibamujyanye kwa muganga ni abanyerondo mwumve neza ko ibi byabaye mu kwa karindwi k'uyu mwaka ni abanyerondo baramukubise nyuma yo kumukubita ntibanavuze bati dukoze ikosa reka wenda turebe ukuntu twasaba uyu muturage imbabazi tumugeze kwa muganga ariko se ubundi waba wabuze ubwenge bukubwira ngo wikubite umukecuru ukagira ubwenge bukubwira ngo musaba imbabazi cyangwa mujyane kwa muganga aho narimbyirengagije mumbabarire kuko aba bantu sinzi niba umuntu yanabita n'abantu noneho rero bamutaye aho ngaho barigendeye abandi baturage bahita bamuheka bamujyana ku bitaro bamugeje ku bitaro nyine abaganga basanga amagufa yamenetse ubundi baratangira bagerageza kumusanasana kugeza uyu munsi ukuboko kwe kwaramugaye nta kintu na kimwe ashobora gukora hanyuma rero ibitaro bimuciye kwishyura amafaranga 200,000 by'amanyarwanda urumva umukecuru nta kindi kintu yari bukore yagerageje gusaba akarere n'umurenge ko bamwishyurira ibyo bintu barabihunga bamaze kubihunga ibitaro byanga kumurekura bamufungiye mu bitaro abona nta mahitamo afite agurisha inka arangije atanga n'ingwateho icyangombwa cy'ubutaka bwe kugira ngo abone amafaranga yo kwishyura uyu mumama yishyura amafaranga 200,000 arangije ibitaro biramurekura aratashye ageze mu rugo rero imirimo iramunaniye ntabasha kongera guhinga nta kintu abasha kwikorera na kimwe ubwo niko atangiye kwiruka nka mu buyobozi avuga ati byibuze abantu bangize ikimuga gutyo nabo babihanira nta kintu na kimwe bigeze ndababwiza ukuri ko kugeza aka kanya aba banyerondo nta n'umwe wari wabazwa impamvu yavunnye uyu mugore ukuboko yaba meya yaba gitifu w'umurenge yaba umupolisi ushinzwe umutekano mu murenge cyangwa mu karere nta n'umwe wigeze akurikirana iki kibazo ngo aba bantu bahanwe umunyamahanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Bwishyura mwumve icyo yasubije yaravuze baramubajije bati uyu muntu wakubiswa akavunika ukuboko avunwe n'inzego z'ubuyobozi avunwe n'inzego z'umutekano ababikoze mwarabahanye noneho rero bafite ibintu basubiza uba wumva biteye isesemi bahita bavuga ngo tugiye kubikurikirana mbega nta soni bagira buri gihe ni ikintu cyaba kimaze imyaka 5 iyo babajije uti mwabikozeho iki igisubizo ni tugiye kubikurikirana mureke kubikurikirana mubikurikirane byanze bikunze mwebwe bizabakurikirana noneho rero baramubaza bati none se ko inzego zanyu zamuteye ubumuga ko inzego zanyu zamuteye ubumuga ubu muri kumufasha iki mu byukuri mu rwego rw'imibereho ye mumufasha iki ko amaboko yari yo yaramutunze akaba yarakubiswa akagirwa ikimuga ubu muri kumufasha iki kugira ngo abeho muramufasha iki kugira ngo abana yitagaho babeho ese muri kumufasha iki kugira ngo mu byukuri byibuze ubuzima bwe bukomeze mwumve igisubizo rero executive w'umurenge yasubije n'umugabo bita ngo yabagabo Faust niba umuntu yamwita yabagabo niba yamwita yamake ntumbaze ibyo ari byo ayabagabo Faust rero yasubije ikinyamakuru igihe umunyamakuru w'igihe baganiraga ngo aramubwira ati twamukoreye ubuvugizi ku buryo hari asosiyasiyo y'abagira neza izajya imwishyurira ubwishingizi bwo kwivuza munyumvire ngo hari
association bamushakiye ngo yabagira neza izaje imwishyurira mituelle de santé y'ibihumbi bitatu ku mwaka. Muranyumvira, ntibigeze bakurikirana abamuvunye, ntibigeze bakurikirana uko avurwa, none naho aviriye mu bitaragarutse hanze bati icyo twamufasha nuko mushakira abantu bamufasha kuzajya yishyurirwa mituelle de santé y'ibihumbi. Ni munyumvire ako gaciro iyi FPR yirirwa ivuga ngo yazaniye abagore. FPR yirirwa ivuga ngo yazaniye abagore. Abase bose si abagore baba barimo kugirwa gutya. Kuko rero hicaye 60% bahembwa miliyoni zingahe buri kwezi, ubwo nyine bisobanuye ko aba bose bandi bahinduka zero ntacyo bavuze. Uranyumvira ibyo bintu? Mu by'ukuri ibi bintu nagasuzuguro, n'ugusuzugura abanyarwanda. Nta nkiko ziri mu Rwanda. Izo nkiko se zimaze iki? Abo bacamanza bamaze iki? Ubu nk'uwahamagara ministre w'ubutabera agahamagara abacamanza bashinjacyaha bavuga ko bamaze iki ku butaka bw'u Rwanda? Niba umuturage ashobora gukubitwa gutya agakubitwa n'abashinzwe irondo bakamuvuna ukuboko, abadokteri ku ivuriro rikuru bakabyemeza ko amagufa ye yacitse adashobora kongera agakora, ibyo bintu akarere atuyemo kakaba kabizi, umusirikare ushinzwe ingabo muri ako karere akaba akizi, ushinzwe polisi muri ako karere akaba abizi. Arangiza mukavuga ngo twateje imbere ngo abagore, ngo twateje imbere ngo abagore. Mwateje imbere abagore? Umuntu yavuga ngo ko ibi bintu biteye isesemi, kandi batanga ngo abantu ngo basuzugura inzego ngo baratukana. Ngaho se genda nyine wowe dawe yangu ngurinza amapasiteri, genda ujye kuvugira uyu mugore si mwene wanyu w'umunyakibuye. Ngaho genda ujye kubaza abo ngabo bamuvunye ukuboko, umubaze ubabaze icyo bamumariye. Ubuse ibihumbi bitatu by'amanyarwanda ku mwaka kuvuga ngo byasabye ko bajya kumushakira abaterankunga, umurenge wari kubura ibihumbi bitatu cyangwa n'uburyo bwo guhunga ikibazo cye? Ndabwira wowe Pasteur Jean Baptiste Kayumba uri aho ngaho iriyo wirirwa wikoma gusa ngo kuko ngo abantu bavuze ko abantu bicana, ko abantu ari abasahuzi basahura igihugu, ngo bakoze ngo ibyaha ukazana iterabwoba. Ahubwo iyo terabwoba wowe wazanye mu minsi mikeya ni wowe inkiko zizari kurikiranaho, inkiko zizari gukurikiranaho. Kuko ibyo ngibyo ni ugushaka kubuza abanyarwanda kuvuga ibibazo byabo, kwerekana agahinda kabo. Waho ngaho mu Bufaransa uba birahaba ku buryo mubuza abantu kwerekana agahinda kabo. Ubuse uyu mugore bagize gutya baciye ukuboko, abana buza bamutungira, uzajya kumuhingira se? Cyangwa ni inzara yakuriye mu idini, amaturo yabuze, uhitamo kuvuga wenda ngo hari ibyo uje gukora kuri za shene za YouTube? Ni uburenganzira bwawe, simbikubujije, ariko kuzana ibintu bimeze nk'iterabwoba no kuvuga ibintu bidasobanutse ntabwo ari byo rwose. Ibyo ntawe ushobora kubyemera. Tuzabamagana ku gato na kanini. Ejo bundi mu gitaramo cy'umuririmbyi bita Kofi Olomide, Kofi w'umunyekongo, twabonye ngo abantu ngo bari bahagurutse i Kigali ngo bavuga ngo ntago dushaka ngo kwaza gukorera igitaramo mu Rwanda ngo ni abafeministe ba wapi. Ni mujye i Karongi, mujye i Karongi mu murenge wa Bwishyura, mujye kubaza uyu mugore bagize gutya, mujye gukurikirana ibibazo bye. Naho ibyo kuvugira i Kigali bintu nk'ibyo ngibyo utamenye ibyo ari byo, nta kintu na kimwe bishobora kugeza ku Rwanda. Uyu mupasiteri rero banambwiye ibye, bambwiye ko ngo ubundi yari amaze imyaka myinshi atajya mu Rwanda, banza ngo yari yaragize ibibazo byatumye wenda atinda kubona ibyangombwa, hanyuma aho abiboneye rero agerageza idini ntibyakunda. Ejo bundi ngo asimbukira mu Rwanda avuyeyo, rero nibwo yagarutse atangira kuvuga ibintu nka biriya. Ariko njyewe mbisubireho, byose ni uburenganzira bwe, ni nk'uko nanjye mbufite, ni nk'uko n'undi abifite. Ariko ibintu nabonye by'iterabwoba byo kuza ngo yewe ngo inama ngo zigiye guterana ngo abantu ngo babyigeho, barabyigaho ngo inkuba zizakubita nyine zizakubita zikubita abantu baca abagore nk'aba ngaba amaboko, ntago zizakubita zikubita ababavugira. Ibyo ngibyo mubimenye neza. Kongerero tubigarukeho, tubwira abagore ibi bintu babashyizemo byo kubabeshya ngo babahaye agaciro, muzabisubiremo neza, muzongere mukore inama muri twa tunama numvishe
bise ngo n'utugoroba tw'ababyeyi muzongere mwicare mubyigeho neza mwibaze koko niba ariko kubaha agaciro nimwe muri mu makoperative nimwe mwirirwa mu bishanga mwirenza isayo murahinga mwarangiza mu gasonzo nimwebwe bari kuza bagakubita nka gutya bakabavuna amaboko bigatambuka gutyo kuva mu kwezi kwa 7 tugeze mu kwa 12 aba abavunye umuntu batari babazwa icyo cyaha bakoze nimwebwe abagabo banyu n'abana banyu babasore birirwa bafungwa manywa nijoro aribo bagabo banyu cyangwa bari buzaba bagabo banyu baranyiza akabwira ngo babateje imbere muzongere mubyigeho ni mubyigaho neza muzasanga ari ikinyoma babateretse imbere ngo babateje imbere kandi ari ukubabeshya mbere yuko dusoza iki kiganiro ndagira ngo mbanze mbwire umuyobozi w'akarere ka Karongi mbwire executive w'umurenge wa Bwishyura mbabwire ngo mubyukuri nyirafata karamye Saverine yari muzima nta gitoki cy'umuntu yibye nta muntu yateye ibuye ntiyaragiye mu isambu ya leta ntiyaragiye ku muhanda yararagiye mu murima we abakozi banyu baramukubita baramuvuna uyu munsi murabazwa icyo mumukorera mukavuga ko ngo muzajya mumwishyurira mituelle de santé y'amafaranga 5000 ndashaka kubabwira ngo ibingibi bijye on record bibikwe kuko ndababwiza ukuri ko aba bantu bazahanwa n'amategeko sukubabeshya aba bantu bazanwa n'amategeko ntabwo ushobora kuba wari mayor wa karere ntabwo ushobora kuba wari executive w'umurenge ntabwo ushobora kuba warushinzwe umutekano mu karere ngo abantu baze bafata umuturage bamukubite bamuvuna ukuboko igihe nikigera we kuzabazwa ibyo bintu waba warushinzwe iki se ushinzwe ikibiti inyoni ziguruka ntabwo ari abantu ushinzwe iyo rero tuvuze ngo abantu bazabiryozwa usanga abantu bivugisha ngo nongo icyaha ni gatozi se wibwira yuko aba babikoze bitagaragara neza ko bakingiwe ikibaba kuko badakingiwe ikibaba bagahanwa ibi nibyo navugaga mu kiganiro cy'ejo ndimo mbaza nti umupolisi afata imbunda karasa umuturage ibintu bikabikwa bikaba birangiye gutyo nta rukiko rubayeho nta rubanza rubayeho uko byagenda kose haba hagomba kubaho urubanza uwo mupolisi bikamenyekana ngo koko yirwanagaho cyangwa se yari afite impamvu yumvikana yo kumurasa ariko ibyo kuvuga ngo murazinze mushyizaho ibi bizagaruka mu nkiko kandi abantu barenganyijwe bazahabwa ubutabera ni ikibazo cy'igihe gusa nshobora kuzaba mpari cyangwa ntahari ariko byanze bikunze mugomba kumenya ko ikibi byanze bikunze kigaruka nyiracyo ikiza kikagaruka nyiracyo ntabwo ubutegetsi buzakomeza gukandamiza abantu gutya ngo abanyarwanda baceceke ngo FPR ngo yahahamuye abantu ariko abanyarwanda nabo ntiwamenye ibyaha donc yarabahamuye ku buryo mwumva izajya yicira abantu kurwara nk'inda mu gaceceka ntago bishoboka habe na gato twihanganishije rero uyu mubyeyi nyiramfata karamye Saverine ariko tuvuge ngo biza tubireba tugaceceka niyo mpamvu ngiyewe byose mbishyira kuri FPR iyoboye iki gihugu kuko niyo moteri iyoboye byose meya w'akarere ahagarariye FPR hariya executive umurenge ahagarariye FPR hariya ntabwo umuturage bayoboye ashobora kugirwa gutya ngo bihereko katurangiriza hanga ikiganiro cyacu ariko tuvuge ngo biza tubireba tugaceceka bagakubita uyu nguyu bakamuvuna ukuboko uri umuturanyi we ukabirebera ugaceceka ejo bakaza bagakubita undi bakamuvuna ukuguru ukabirebera ugaceceka ariko umenye ko utahari wowe ibi bintu twabibwiye abantu kuva kera bamwe batangiye kujya babibona ndetse bamwe batangiye gusarura ku mbuto z'ibyo twababwiye nawe rero ukibirebera gutyo ushonje nakubwira ngo ushonje uhishiwe niba ubona ko ibyo bintu ari byiza bikwiriye abantu nawe ndakubwiye ngo ushonje uhishiwe inshuti mwari muteze amatwi reka dusoreze ikiganiro cyacu ahangaha mbashimire ibitekerezo byanyu mukomeza kuduha mbashimire commentaire muduha kuri channel ya YouTube mbasabe mukomeze mutwandikire kuri email yacu mporanepo@gmail.com mbasabe kandi mukomeze mukore subscribe cyangwa se sabone nkuko bivugwa mu ndimi z'amahanga kugira ngo dukomeze twagure umuryango nyarwanda ushyira mu gaciro bifurije umunsi mwiza.